gaciro biba bigifite kuko ubwuzu bw'ibyiza mba mbona iyo nganiyo bituma nsuzugura iby'iki gihe bituma nsuzugura iby'iki gihe umuyoboro ugeza w'amakuru muri iki gihe umukunzi wanjye tugumane ubudatandukana amarushywa n'imirabyo icyo kizarangira maze nisera kundana nawe amarushywa n'imirabyo ubuzima ntibizongera kundana nawe. kugenda hazamo ibindi ariko nanone byiza kuruta uko byari biteganyijwe. Ndaza kongera nsabe aba bantu mukurikira kugira ngo mwitegure. nongeye kugusuhuza aho tugiye kubana muri kino kiganiro. ubu aka kanya rero mwuzaniye amakuru atari meza, amakuru y'incamugongo, amakuru ameze amakuru nyine mabi cyane ku bakunzi ba Muyoboke Alex, dore yuko ku itariki 10 Kanama 2025 yaje kuba yapfusha umubyeyi we yari asigaranye, umubyeyi rukumbi umwe yari asigaranye ari we mama we, akaba rero yaje kuba yakitaba Imana kuri zino tariki maze kukubwira aka kanya, dore yuko Muyoboke yari umwana wa karindwi mu muryango, dore rwose yari umwana rwose wa karindwi mu muryango, dore yuko Muyoboke Alex ari umwe mu bantu bagiye bafasha umuziki nyarwanda mu gutera imbere. Yagiye azamura abantu benshi cyane, yagiye amanaginga abantu benshi cyane, twagiye tubona nka Soshomora, Debeni, ubakakanye niwe ari gufasha akakanya, Charina Nina n'abandi benshi cyane bagiye batandukanye. Ariko gusa nyine Muyoboke yari umwana wa karindwi nk'uko mumaze kubikubwira. Mu muhango rero wo gusezera bwa nyuma ku mubyeyi we witabye Imana ku itariki 10 Kanama 2025, yagarutse kuri bimwe byagiye nyine biranga ubuzima bw'uyu mubyeyi wacu, harimo no kuba yaragiye abana n'abantu benshi cyane ku rugero rwiza cyane, bishimishije cyane, binyuze nyine mu kuba inyangamugayo mu mirimo itandukanye yagiye akora, ndetse n'ahantu hose yagiye aba mu Rwanda no muri Uganda, yagiye rwose ababera inyangamugayo, bituma akurura inshuti nyinshi cyane. Ibi ngibi rero Muyoboke Alex yabigize avuga ati, ndababwira ukuntu mama yagiye abana n'abantu, niyo mpamvu mureba abantu nyine bangana gutya bateraniye ahangaha babuze naho bicara bitewe n'ubwinshi bwaho, nubwo nyine uyu mubyeyi wacu yitabye Imana, ariko gusa kuba bamweretse urukundo rungana gutya ngo byankoze ku mutima cyane. Ibi rero nyina wa Muyoboke Alex yabanje ubundi kurwarira mu bitaro bya gisirikare hariya i Kanombe, aza gusubira mu rugo nyuma yo koroherwa nyine gakeya. Nyuma y'igihe gito yivurije mu bitaro bya CHUK, nabwo asubira mu rugo ubwo yari yorohewe gakeya. Arangije ubwo nyine asubira mu rugo, ariko nyuma yongera kuremba asubira muri ibyo bitaro bya CHUK, ari naho yaje kuba yagura nyine yapfira, niko navuga, ari naho nyine yaguye. Mu butumwa Muyoboke rero yanyujije ku rukuta rwe rwa Instagram, yifurije umubyeyi we iruhuko ridashira, amushimira ko yamuhaye byose. Yagize ati, mawe wanzanye ku isi umpa byose wari ufite, igendere mama, nasanze ukunda Imana ugiye kuyikunda kurushaho, igutuza heza, ndabizi wasangiye data, mwabanye ubuzima bwose, ndabizi neza ko umusanze umutashye
ubwo nyine yari ari kubwira umubyeyi we nyine urabizi yuko na papa we yitabye Imana, ngasanze papa we nawe ngamutashye nyine amumusuhurize. Ibi rero twagiye tubona abahanzi benshi cyane bagiye bifuriza uyu mugabo nyine wagiye ukora mu bintu byinshi bya muzika na n'ubu aracyabirimo n'ibyo akora. Bagiye tubona umuntu urimo nka Deben yanditse agira ati Imana iguhumurize mama araruhutse. Ubwo nyine ayo ni amagambo yagendaga yandikira uyu nguyu bita Alex Muyoboke. Twagiye tubona n'abandi barimo Kevin Kade, Lumaga, DJ Felix n'abandi bamwifurije gukomera muri ibi bihe. Saba bonyine kuko twagendaga tubona na Gayeri, Coach Gayeri nawe ari mu bantu nyine bakunzwe muri no muziki nyarwanda, bari kugenda bafasha mu muziki nyarwanda, nabo bagiye bamwifuriza nyine gukomera. Dore yuko ari ikiganiro uyu Muyoboke Alex yigeze kuba yavuga. Reka nze mbanze nyikumvishe ubu ningaruke mu kanya dukomeza n'ibindi. Ndaje gato. Mama ntabwo yari yarize ariko yarazi gusoma no kwandika. Igihe kimwe ndakantu gato yagaciyemo ko yadusabye ko nababwire yadusabye ko naramuka atashye mama yaradusezeye, ngira ngo n'abari aha ngaha mama yaje kubasezera, ngira ngo murabizi arembye ameze nabi. Papa yageze kujyana kwa muganga afite nk'imyaka 10. Dr Gahigi iryo zina muramyibuka, simwibuka ko yasa ariko nari mutoya, amaze afite imyaka ingahe tukarabubura ngo aze afite 25. Mama yakundaga kurahira ngo umwana yabuze se, ubona no kureba ntayo afite. So mama rero yajyaga akranira hari agatabo Ngaho nguko rero Muyoboke Alex mu gahinda gakomeye cyane yagiye agaragariza abakunzi be. Aho ngaho nyine yagendaga avuga uburyo mama we yari umukristo ndetse akaba yarazi no gusoma nubwo atigeze yiga. Kandi nkuko nabikubwiraga abantu bagendaga bifuriza gukomera nyine cyane uyu manager wacu. Twagiye tubona n'inshuti ye magara bita David Bayinganya uri mu nshuti magara za Muyoboke. Yagize ati sinshobora gutekereza uburemere bw'agahinda uri kumva muri ibi bihe, ariko menya ko ndi hafi yawe mu buryo ubwo ari bwo bwose ukeneye, niba ari uguhumurizwa, kuganira cyangwa kwicara turi hamwe mu mutuzo. Yakomeje agira ati mama wawe yari umuntu w'inyangamugayo kandi wuje urukundo, kandi imbaraga n'urukundo rwe bizakomeza kubaho muri wowe. Wibuke ko utari wenyine, ndi ku ruhande rwawe muri byose. Urumva rero abantu benshi cyane nyine bakomeje kugenda bahumuriza uyu manager wacu bita Alex Muyoboke. Nanjye nta kindi narenzaho, namubwiye ati ntakomere, nta kundi nyine Imana yamukunze kuturusha. Ndagira ngo rero kandi mushyireho utundi tunini twagiye turanga nyine bundi buno bukwe bwa nyuma bw'uyu mubyeyi wacu. Umutware n'umugisha yose tuzabyegukana, ntabwo tuzaburuga nka Esawu mwene Isaka. Umurabana n'Imana ntabwo tuzatungurwa, kuko turaba umucyo ndetse n'abana b'Imana ku bw'ijisho ry'Imana, kuko nta gaciro biba bigifite
nsabe aba bantu mukurikira kugira ngo mwitegure. ngaho nguko rero nuko umuhango wose wagenze wo gushyingura umubyeyi wacu wa Alexis Muyobake, ariko hagati honge twe turi kumwe muri kino kiganiro banyitaga Joshua, kandi agira ngo niba turakora subscribe uyikande kugira ngo tujye tubana mu biganiro byanjye byose bigiye bitandukanye. Reka tuze guhurira mu bindi biganiro mu kanya. Ciao ciao.